hanyuma harimo urugendo rw'umuvandimwe Eliya, urugendo rw'umuvandimwe Eliya, uburyo yagize ihishurirwa rikomeye, agahagarika imvura, agahagarika buri kimwe cyose. Bigezeho umunsi umwe, bitewe n'icyo Imana yashakaga, bitewe n'icyo Imana yashaka kumukoresha, umunsi umwe ahamagara Ahabu, aramubwira ati zana abahanuzi ba Bali n'abashera baze duhure ku musozi Karumeli tugaragaza Imana iyo ariyo. Hanyuma izo wamuteye imbaraga ku buryo atongeye gukenera icyo kurya mu minsi ingana n'ukwezi n'iminsi 10. Mu yandi magambo, ijambo ry'Imana, umuntu wariye uno mutsima, umuntu wakiriye ubuzima butera imbaraga aribwo Yesu Kristo, imibereho ye ishobora kumara igihe kirenga ukwezi kose agifashijwe n'iryo jambo yabwiwe. Imana ishimwe. Reka tubifurize umugoroba mwiza cyangwa se igitondo cyiza bitewe n'ahantu uherereye. Tugize umugisha ukomeye wo kuba kuri kamera za Gisubizo TV. Imana ikomeze ibabere igisubizo kandi ibabere umucyo muri ibi bihe byose, waba uri mu bihe bigoranye, waba uri mu bihe byiza. Yesu akomeza kugirira neza kandi akomeza kubera igisubizo. Njye mubona kuri izi kamera ni Jean Pierre Iradukunda cyangwa Peter, ndi umukristo, nejejwe n'Imana mu mutima kuba kuri izi kamera, kandi Imana ibaha umugisha rwose. Mbifurije umugisha abazakurikirana iki kiganiro, abazakurikirana iri jambo ry'Imana. Nanjye nje mu mwambaro wo kubabwira ngo dukeneye umutsima w'ibihe, turya umutsima w'ibihe. Turasoma ijambo ry'Imana turi buze kugenderaho uyu munsi. Uwo mutsima tugiye kurya uyu munsi, ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro, igitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro, mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 7. Haravuze ngo nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byituga tugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu ko buri munsi utegurira abantu ibibakwiriye. N'uyu munsi waduteguriye umutsima tugomba kurya. Reka umuntu wese uri buze kuryaho yakira imbaraga zidasanzwe, yakira ubuzima Imana yateguriye abantu bariye umutsima w'ijambo ry'Imana. Tugire neza buri muntu wese uhaze kwifuza kwe, kandi umugisha wawe ugwire ku bantu bari buze gukurikirana iri jambo. Urakoze cyane rero ko utwumviye kandi kugambiriye ibyiza ku buzima bwacu, ni mu izina rya Yesu, amen. Yesu abaha umugisha. Hari ijambo turimo kugenderaho, cyangwa se uwagize ihishurirwa, uwagize iyerekwa ry'iri jambo ry'uko dukwiriye kurya umutsima w'ibihe, ariryo jambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abami ba mbere, aho yasomye ngo iyo nda Abami ba mbere ku gice cya 19 ku murongo wa 6 n'uwa 7. Nasomye iryo jambo ry'Imana, hanyuma harimo amagambo yavuzwe n'umwanditsi wanditse igitabo cy'Abami. Hanyuma harimo urugendo rw'umuvandimwe Eliya, urugendo rw'umuvandimwe Eliya, uburyo yagize ihishurirwa rikomeye, agahagarika imvura, agahagarika buri kimwe cyose. Bigezeho umunsi umwe, bitewe n'icyo Imana yashakaga, bitewe n'icyo Imana yashaka kumukoresha, umunsi umwe ahamagara Ahabu, aramubwira ati zana abahanuzi ba Bali n'abashera baze duhure ku musozi Karumeli tugaragaza Imana iyo ariyo. Hanyuma izo nkuru murazizi cyane. Bamaze gusenga, amaze gusenga Imana, umuriro umaze kumanuka, hanyuma umaze gutwika igicaniro, umaze gutwika inkwi, byose birangiye, umuvandimwe Eliya ahita afata abahanuzi ba Bali n'abashera bose arabica. Noneho Yezebeli aza kumenya ayo makuru yabwiwe n'umugabo we. Hanyuma Yezebeli agambirira kwica Eliya. Eliya arabimenya, aragenda kuko aramaze gutumwaho intumwa zimubwira ati ninaguhwanya n'abari abahanuzi ba Bali n'abashera wishe, Imana zizabimpore
kandi bikabije. Eliya yarahunze, murabizi, mwasomye izo nkuru cyane, ariko icyo shaka kubabwira nuko yagiye guhungira munsi y'igiti cy'umurotemu. Amaze guhunga, marayika araza amugezeho, amuzanira amuzanira amafunguro, amuzanira umutsima, amuzanira ndetse n'amazi. Marayika amukoma mu mbavu aramubwira ngo byuka urye kuko urugendo ufite ni runini kandi rurakuruhije. Hanyuma umuvandimwe arabyuka, ararya, aranywa, ngo iyo nda ngo ayigendera iminsi 40 n'amajoro 40. Mu yandi magambo, uwo mutsima yariye wamuteye imbaraga ku buryo atongeye gukenera icyo kurya mu minsi ingana n'ukwezi n'iminsi 10. Mu yandi magambo, ijambo ry'Imana, umuntu wariye uno mutsima, umuntu wakiriye ubuzima butera imbaraga aribwo Yesu Kristo, imibereho ye ishobora kumara igihe kirenga ukwezi kose agifashijwe n'iryo jambo yabwiwe. Imana ishimwe. Bibiliya yatubwiye ngo iyo ndayigendera ho amara iyo minsi yose igera mu minsi 40 atari yongera gusonza, atari yongera kugira inzara, bitewe n'uko yamaze kurya uwo mutsima. Uwo mutsima ndakwifurije mu izina rya Yesu. Dusomye ijambo ry'Imana muri iki gitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro, ritubwiye inkuru n'abana ba Adamu na Eva, ari we Gahini na Abeli. Bari abana bavutse, nibo fura za Adamu na Eva. None bamaze kuvuka, buri muntu wese yagize ibyo akora. Gahini yabaye umuhinzi, hanyuma Abeli nawe aba umushumba cyangwa se umworozi w'amatungo. Umunsi umwe, mu buryo bw'ihishurirwa, bajya gutambira Imana Uwiteka ibitambo cyangwa se bajya kumutura amaturo. Buri muntu wese agomba gukora mu byo akora, yagomba gukuramo icyo ajya guhereza Imana nk'ituro. Noneho Gahini afata ku butunzi yari afite, afata ku byo yakoraga, birumvikana, ajya gutura Imana amaturo. Na Abeli aragenda afata intama, aragenda aturira Imana ituro. Imana ngo yishimira ituro rya Abeli. Imana iranyurwa, irishima cyane. Hanyuma Gahini amenya yuko Imana itanejejwe n'amaturo yatanze. Noneho ararakara, agira mu mutima w'ikintu cyo kurakara, agira umujinya. Imana iramubaza ngo Gahini, kurakaye ubaye iki? Niho twasomye rino jambo rivuga ngo Imana yamubajije ngo nuko nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. Reka mbabwire, buri muntu wese mu buzima bwa buri munsi akeneye umutsima utera imbaraga zo kugira ngo aneshe ibintu bimurwanya, kugira ngo aneshe ibyitugatugira ku rugi rw'umutima we, kugira ngo atsinde imbaraga z'umubi. Birasaba yuko baramaze kurya umutsima w'ibihe. Imana ishimwe. Dufite mu isi iri gukurura abantu, iri gutwaza abantu igitugu. Satani ari gushaka ko abantu bose barimbuka, ariyo mpamvu ari kubatega ibyaha bigiye bitandukanye. Mukobwa, musore, urasabwa kurya umutsima utera imbaraga kugira ngo ubashe gutsinda ibi bintu birimo kuza byitugatugira ku mutima wawe, ku rugi rw'umutima wawe, kuko biri gushaka kugutandukanya n'Imana, biri gushaka kwinjiza ahantu Imana itishimira. Urasabwa kuba wariye umutsima. Uyu mutsima utera imbaraga niwo uzagushoboza gutsinda ibigeragezo, niwo uzagushoboza kunesha imbaraga zose z'umubi. Uyu mutsima utera imbaraga urasabwa kuwurya mu izina rya Yesu, kuko ntuzatsinda nutamara kurya uyu mutsima. Nutawurya ntabwo uzatsinda, ntabwo uzanesha iby'isi yadukanye, imigambi mibi yadukanye, ibi byaha biza byaduka, ntabwo uzabitsinda, ntibishoboka, kandi biri kwitugatugira ku rugi rw'umutima wawe. Urasabwa kubitegeka n'icyo Imana ishaka. Urasabwa gutsinda ibikugerageza. Gahini byaramunaniye
gukora ibyiza, birangira yishe murumuna we Abeli. Rero nta kindi kintu umugabo muri iyi minsi akeneye kugira ngo adaca inyuma umugore we, kugira ngo adakora ibindi byaha by'ubusinzi n'ibindi bitandukanye, buretse umutsima utera imbaraga. Ngo munywe no ku mazi y'ubugingo, murye umutsima utera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Mu yandi magambo, uwo mutsima niwo ukubashisha gutsinda ibyo abandi bananiwe gutsinda batahuriye. Uyu mutsima ariwo jambo ry'Imana, ariwo Yesu Kristo, niho umuntu wawuriye azahabwa imbaraga. Haleluya! Niho azakira ubuzima bunesha iby'iyi si, bugatsinda isi n'ibyayo. Uyu mutsima umuntu wawuriye abasha kubaho naho abandi bafite ihungabana ry'ubuzima. Uyu mutsima umuntu wawuriye abasha kubaho naho abandi bavuga ngo ibintu ntibigishobotse, ntabwo tuzabaho. Abandi bafite kwiheba abaho kubera ko afite umutsima utera imbaraga. Abandi bafite agahinda gakabije, undi we afite ubuzima bwuzuye ubumana kubera ko yariye umutsima utera imbaraga. Nta kindi kizabigushoboza uretse kurya uyu mutsima. Haleluya! Haleluya! Nta kindi kizabigushoboza uretse kurya uyu mutsima. Ntabwo washobora gutsinda, ntushobora kugera ku gihagararo gishyitse cya Kristo utarariye uyu mutsima. Uyu mutsima uzagushoboza, uyu mutsima uzatuma utsinda ibikugerageza, uyu mutsima uzakwinjiza aho utakiyinjiza, uyu mutsima uzakwinjiza mu bumana, uyu mutsima uzakwinjiza mu mugambi w'Imana, uyu mutsima uzatuma usingira ibyo utasingira udafite izi mbaraga, uyu mutsima uzatuma wakira ubutsinzi budasanzwe, uyu mutsima uzatuma ugera aho utakigeza kubera yuko wamaze kurya uyu mutsima utera imbaraga. Ngo iyo nda umuvandimwe Eliya ngo ayigendera iminsi 40 n'amajoro 40, nta gusonza, nta gutaka. Ntabwo uzataka n'urya uyu mutsima, ntabwo uzagira ihungabana n'urya uyu mutsima. Uzabaho mu buzima bunezeza Imana, kuko ibyagutsinda uzabitsinda kubera uyu mutsima utera imbaraga. Uzabaho ushimisha Imana, kuko ahantu hose uzakanagiza ibirenge uzaba uhagejejwe n'uko Imana izaba yagushyigikiye, kandi uzatwarwa n'iri jambo ry'Imana ari ryo mutsima utera imbaraga. Yesu abaho umugisha buri muntu wese arya uyu mutsima mu izina rya Yesu. Ukomeze ushikame, ukomeze ukomere, winjire mu bushake bw'Imana, kandi uyu mutsima Imana igambiriye kuwuguha. Niyo mpamvu natwe tuzanye rino jambo. Yesu aguha umugisha, Imana ikomeze guhezagire. Umuntu utarakora subscribe ayikore, kandi asharinge rino jambo ry'Imana kugira ngo abantu barusheho kunguka, nabo barye kuri uyu mutsima utera imbaraga ari ryo jambo ry'Imana. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu. Uduhaye umugisha wo kuvugana n'ubwoko bwawe, n'abantu batari bakumenya nabo bakumenye bitewe n'ijambo barabumvishe mu izina rya Yesu. Reka uyu mutsima ugende ugere kuri buri muntu wese, kandi umukomeze. Abantu bakiri ubuzima bw'Imana muri bo, abantu bakiri Yesu Kristo, abantu bakiriye gutsindishirizwa, abantu bakiri imbabazi z'Imana, abaguye ubabyutse, abasubiye inyuma bagarure mu murongo mu izina rya Yesu. Turya umutsima utera imbaraga, tunywe no ku mazi y'ubugingo, kugira ngo ubuzima bwacu bube bunezeza Imana. Ibyo tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen.